Kuva kera mfana ikipe imwe, kera nkiri mutoya mfana Rayon Sport. Inshuti bakunzi b'imbarutso ya demokarasi, reka nongere kubifuriza kugira ibihe byiza, mbaha ikaze hano ku mbarutso ya demokarasi. Ubushize twaganiriye na Madamu Victoire Ingabire, ariko hari abantu badusabye ko twazabaganiriza ku buzima bwe, tukamubaza ku buzima bwe, akabasobanura, akababwira byinshi ku buzima bwe. Uyu munsi rero tugiye kuganira nawe, tumenye byinshi ku buzima bwe, tumenye ibyo akunda, tumenye uwo ari we, tumenye uko ateye, byinshi murabimenyera muri iki kiganiro. Hari benshi rero mumukunda, mwifuza kumenya ibyo byose, n'ahandi wabisanga uretse ku mbarutso ya demokarasi. Buka gukora subscribe, like, comment na share kugira ngo tumenye ibyo turi gukora biri kugana hehe, ese ibyo turi gukora ni iki bifasha muri rubanda. Dutangira ikiganiro cyacu, ubundi Victoire mu gitondo yabyutse, akibyuka akiva ku buriri, ni ikihe kintu cya mbere akora? Gusenga. Shimira Imana ko bukeye, nkayiragiza umunsi wanjye n'ibyo ndi bukore, hanyuma nicyo kintu cya mbere nkora. Iyo ufite gahunda yenda yo kujya ahantu, reka tuvuge yenda saa tatu, utangira kwitegura saa ngahe? Iyo mfite gahunda saa tatu ntangira kwitegura saa 11:30. Kuko niba ngomba kugera ahantu saa tatu, urumva ngomba kugira icyo kwitegura n'igihe cyo kugenda nkahagera. Kuko niba ari ikintu nkunda kubahiriza isaha, ndagira ngo mbashimire, nabonye ko isaha muzi kuyubahiriza. Nanga umuntu unyicira isaha, donc ni iminota 5 ubu mpombeje. Kuko mu Gifaransa cyangwa no mu Cyongereza bakunda kuvuga ngo le temps est l'argent, time is money. En fait nabibonye ngeze i Burayi, nasanze ikintu cyose donc abantu babirukanka. Noneho nkigeraho nabajije abantu, aho kuki muhora mwiruka, kuki mutagenda buhoro? Nyuma naje kubibona kuko ukererwa gatoya bisi, kuko bisi zaho zigendera ku isaha. Niba ari saa mbiri ni saa mbiri, haba harimo abantu haba hatarimo abantu, irahaguruka igende, haze wenda indi nyuma y'iminota 5 nayo iza nihagera, waba uhari utaraha iragenda. Donc ku isaha ikintu cyose ni ku isaha. Kandi nasanze gukorera ku isaha nibwo utanga umusaruro. Ikintu cyose bagomba gukora iyo ugikoreye ku isaha bituma ukora byinshi kandi ukagira umusaruro. Ariko iyo ushyizemo bya bindi byacu ngo ni amasaha y'Abanyafurika, ibyo bintu tuzabikureho. Kwicara uvuga ngo ni amasaha y'Abanyafurika, ariko mu mutwe dufite ubwenge bungana n'ubw'abazungu. Nyambwira abantu abazungu twariganye, hari abo narushaga, narakoze, narabayoboye, kubera ko nari mfite ubwo iyo capacité yo kuba, donc nta kintu baturusha. Rero tukajya twisuzugura. Iyo uvuze gutyo byerekana ko ushaka kwerekana ko Abanyafurika tudatekereza. Tagira ngo mbwire mwebwe rubyiruko uyu munsi, ntabwo Abanyafurika mufite ubwenge, ntabwo muri ibicucu, ntimurabaswa, mufite ubwenge bwanyu nimubukoreshe. Ariko ngo muvuga ni iby'abirabura, ni iby'Abanyafurika, ndagira ngo ayo magambo mu magambo muvuga ntimuzongere no kuyavuga. Muri abantu mufite ubwenge, muratekereza, mukoresha ubwenge bwanyu, mukoresha imbaraga Imana yabahaye, hanyuma mukore mwiteza imbere. Kuko ibyo bihugu bitera imbere kubera ko bakoresha igihe cyabo neza, agakoresha ubwenge Imana yamuhaye, kandi akamenya gushyira imbere inyungu rusange. Inyungu rusange. Ntangira gukora akazi nayoboraga muri entreprise nari ndimo, nirinjiye bambwira bati abo nabo ugomba kuyobora, nsanga bose n'urubyiruko rungana nawe, wese afite computer na telefone. Ndabareba ndavuga nti aba bajene se bafite amakompiyuta. Donc nagombaga kuyobora biro yagombaga guhuza abajene bose bari bafite buri bihugu. Nakoraga mu bintu bya comptabilité, hari ibihugu 25 hirya no hino mu bihugu by'i Burayi, muri entreprise yari y'Abanyamerika ariko ifite icyicaro mu Buholandi. Donc ngomba gukora noneho biro zose bafite mu bihugu by'i Burayi, ngomba kureba za services de comptabilité tukazihuriza aho ngaho, noneho ukazatanga raporo muri Amerika. Nsanga n'urubyiruko rungana namwe rufite computer, rufite telefone. Ndavuga nta angaha rwose ntibizacamo pe, ubu bazajya birirwa kuri telefone, bazajya birirwa kuri computer, ntabwo bizakunda. Ariko ikintu cyantangaje, donc nasanze ku isaha ye akora ibyo agomba gukora. Niyo afashe telefone hari umuntu ahamagaye bidahuye n'akazi, arabikubwira ati ngiye kuvugana na kanaka umusheri wanjye, kuko afite umusheri, ngiye guhamagara umusheri wanjye, ariko ya minota yafashe ahamagara umusheri we arayikora. Nataha saa 11 usange kuri mu biro se akazi kabaye kenshi, hari ikibazo wagize, atoye ati ya minota nafashe mpamagara sheri wanjye, ati ndayigize ndi kuyishyura. Ya minota nafashe igihe nageze hano nakererewe kubera ko imodoka yanjye yagize ikibazo, ndimo ndayishyura. Urumva afite rya shyaka ryo kuva mfite inshingano, bampembera gukora amasaha 7. Ayo masaha 7 niyo ngomba gukora top yuzuye. Donc nakuvuga ntabwo ahari, ntabwo ndeba, ntabwo iyo bafataga umwanya cyane. Urumva bari abajene mu gihe cya Champion League. Harimo abajene bakundaga umupira, noneho ugasanga nyine ati rwose tubabarire tugiye kureba umupira, ariko humura turakora. Donc yarebaga umupira we, akajya bagiraga n'ibintu byo kubetinga biriya mukora, bakambwira ati rwa betinga, nawe bakambwira ati ngo betinga, nkabwira nti sinjya ndeba imipira, sinzi uko bimeze, ariko nkajyamo kugira ngo dukorane nyine, tugende kuri ntozi imwe, kuri niveau imwe. Ariko buri gihe naratsindwaga nyine, ko babaga bazi amakipe akomeye, ntabwo nabaga mbizi. Ariko ugasanga niba bakinnye, hari igihe byabaga ngombwa ko bakina nko mu masaha turi mu kazi, bakambwira ati twihanganire turebe umupira, ariko nyuma yaho turakomeza. Donc bakabireba, hanyuma ariko bakaza ya masaha, ugasanga nyuma y'amasaha cyagiye yafashe akagishyiraho. Donc urumva icyo gihe ni ukugira iza nshingano muri wowe zo kumva ko urahembwa, niba umuntu aguhemba agomba kuguhembera icyo wakoreye. Twebwe rero dufite umuco wo kuvuga tuti reka nze ngere mu kazi, ndageza ndakubita imodoka njya aha n'aha, cyangwa se ndakageraho igihe nshakiye. Niba dufite inama ku isaha iyi n'iyi, ntabwo ari ngombwa umuyobozi nahagera ari bwicare ari budutegere, cyangwa abayobozi nabo bakunda jya kumva abaturage bavuga ngo babavuge ngo baze mu nama, bakicara guhera mu gitondo ntibakoze, abayobozi bakaza nyuma ya saa sita. Toko ukambwira ntabwo dushobora gutera imbere dukora muri ubwo buryo, ntibishoboka. Donc gushyira inyungu imbere yawe, ukamenya gukora, gushyira inyungu rusange imbere y'inyungu z'abandi, zawe n'iz'abandi, bituma mukora kuko urwo ruganda iyo twakoraga neza, hari igihe twakoraga neza bakareba umusaruro, bagasanga twagombaga no kukirana les produits zitagurishijwe, kuki zitagurishijwe, byagenze gute, ugakora amaraporo, ukavuga uti utagomba gukorwa ibi. Ariko twabaga twakoze neza, uruganda rugasanga rwungutse, rwatugeneraga bonus, twabaga ruti kubera ko mwakoze neza rwose, buri wese turamuha bonus y'igihumbi igihumbi. Donc urumva ni miliyoni babaga baguhaye. Urumva rero uba wakoze amezi 12 bakaguha bonus, bituma ako gahimbazamusyi baguhaye bituma gatuma ukomera gukora neza. Ariko katurutse hehe se? Katurutse yuko warangije inshingano zawe uko ugomba kuzirangiza. Nawe umusaruro ugarukamo ni uwuhe? Ni uwo ngo kubona bonus. Niba dukorera igihugu cyacu, akababizi ko ari mu gihugu, narangiza inshingano, ashyira imbere ze inshingano zo kuvuga ati ariko uratekereza umuyobozi w'igihugu ugateza imbere igihugu ku buryo abaturage babubona bishimye, icyo kintu bigutera ishema. Niba no kuvuga uti hari icyo nkora, abaturage barenge barishimye, ugasigarwa n'amateka meza, bakajya bavuga bati yarakoze asiga akoze ibi ngibi, bikaba ari ibintu igihugu kikwibukira, bakavuga ati twagize umuyobozi watumye igihugu cyacu gitera imbere. Donc ibyo bintu bikabira, donc tugira iryo shema. Rero urubyiruko ndabashishikariza kubahiriza igihe. Rero kumbaza uti ubyuka saa 3, ugatekereza ubwo wari utangara uti saa, ni uko mbashaka, niba ari saa 3 ni saa 3, niba twavuganye saa 3 ni saa 3, nurenzaho iminota 10 ndaba nagiye, nikomeze ndaba nagiye rwose. Kuko ni ukuvuga ko kuko nintangira kwica ibyawe, niba twavuganye ko ari saa 1 turi bumarane, hanyuma ukagera iminota 10 kandi ibintu byagomba kudufata iminota 60, ubwo umva dufashe iminota 50, uraza kunyereza iminota 10, ni ukuvuga ko gahunda zanjye zose z'umunsi ya minota 10, ubwo urumva wowe nuntereza iminota 10, ni nkaba hari undi tugomba guhura nawe ukantegereza indi 15, ubwo bibaye 25, noneho buraza kujya kwira nsanze mpombye nk'amasaha 3. Urumva amasaha 3 hari ikindi wagombaga gukoramo. Ibyo rero abantu tumenye kubara nyine igihe mu mafaranga. Ubu muri aya masaha 3 mpombye iki? Niba ukora amafaranga 150 ku isaha, ugomba amasaha 3, ubwo menye ko ari amafaranga 450 utakaje kandi wagombaga kuyinjiza 450, nibura we kongeraho n'isabune yarazamutse, twavuze ibiciro byazamutse, wari kongeraho ngaho ukagura isabune, ariko urumva ko yatakaje aba 450, uyakube mu cyumweru, uyakube mu kwezi, uyakube mu myaka, uzareba ikintu uzagukombye. Donc niyo mpamvu tugomba kubara igihe n'igihe, niyo mpamvu nubahiriza isaha. Icyo gihe ndibwigomwe nkavuga nti yampaye isaha ya kare, ariko ndagomba kwigomwa, ngomba kuba ngezeyo ku isaha. Tuvuye kuri icyo cy'isaha, Madamu Victoire Ingabire akunda kurya iki? Ibiryo bye avuga ati iyo mbiriye mba ndiye. Ariko nkunda kurya igitoki kirimo intoryi n'ubunyobwa n'itomati. Kunywa? Kunywa se nkunda akadevayi gatukura iyo ndimo kurya, kampita negra. C'est ça. Wenda tusimbuke gatoya, mu Rwanda wabuze ibintu by'imipira, tubwire ikipe waba ufana mu Rwanda. Kuva kera mfana ikipe imwe, kera nkiri mutoya mfana Rayon Sport. Mfana Rayon Sport cyane rwose. Ndakeka ari byinshi ndatuganiriye, hari abenshi bifuza wenda kumenya utuntu twinshi, hari n'abashobora kubaza muri comment bakatubwira bati mwazana tubariza ibi ngibi wenda ubutaha, kuko ndizera ko n'ubutaha igihe tuzagukenera nta kibazo rwose. Tugiye kuganira ku kintu cyafasha abantu muri rusange kugira ngo tube twagira ubundi bumenyi tugira mu bintu runaka, tuzagusanga kandi tuzatwakira nta kibazo rwose. Murakoze. Yego, reka tubashimire inshuti bakunze b'imbarutso ya demokarasi. Cyane cyane mwe mudahwema kutugaragariza ko mukurikira ibikorwa byacu. Hari n'abatubwira comment zitwubaka, hari n'abaduha comment zidusenya, ariko comment zose tuzifata mu buryo bwazo, tukanamenya uburyo dukoramo gahunda zacu nk'uko twabyiyemeje, kugira ngo turebe ko intumbero yacu twazayigeraho. Kandi dushimira buri muntu wese ufata umwanya we agakurikira ikiganiro twakoze icyo ari cyo cyose, tumuhaye amashyi menshi cyane kandi turabakunda cyane. Munadufasha gushimira Madamu Victoire Ingabire, umwanya waduhaye rwose ni uw'ingenzi. Okay, murakoze namwe. Tuzasubira ubutaha. Iyi ni Imbarutso ya Demokarasi.